abatura bakabare akashatu muri Isingiro district bagwerwa kagwe bwanyuma yo kushanga umutumbi gomvuji wa boda ayisirwe ahanikiranje yo mutura oyisirwe yamanywa nkatayebwa Derek owemyaka 18 yo bukuru kandi ubwo abira vice chairman wa Rwenshe bashebe boda stage omuri Isingiro district mwanya ndibakita hane no mu kibira cyakafoko cyene erosia ya kashatu yekiro bakterire sumu bagira ngo ino muntu ubitira gasitubimanyireke bwashesha twaza kushanga umwana bamuresire bamuniga arimo akagoye bamuteka umuje abantu nayo kubanterera kuterera police na DPC w'Isingiro so yandagira ngo na police yo kwitu ijanayo ngo bagadinga baretembwa following oburareporiye bakubabisi baturana bagira ngo abakoze igikorwa cyo bw'inazeki kubahereze kumwita batyo bamahanika ishe wanya kwitwa yatugambira hambera yo mutabani nabasaba reka tukore tuyimuke tutahomuka security enekutani kiraritu mwa mutahire nitwa bebembezi nikitwanguhira kurebekangu abakusigana batambure kiro abasuma ni babatine transport abasuma nitunga no bakura banka intwatu ne chance zo gukora ki kukwata bayene nkai bakampingo myanya ngeje abo muri bakira kwitira abantu nabo ni bakimari nibabanye myanya bakwitira abantu abantu mabare bakampinga baronda yoki umwanyo emya winjo tatumbise Fabius nikorana wa stage abakundira stage tukomera kumureba nyumwazi hangu tukuzera nawe tosibana wa stage then umwazi tukomera bazashakisha umuyaza kubyama n'iki ezecho umuyaza mbiyaza kubyama tukura ngo afi ahitwagera ku rugo mwanyogu twasiga polisi Isingiro yahikaho kandi umutumbi yagutwara umukabafu nde Evans Taremwa ahabwa TV West agacencuire